Oya, winyicira umugabo. Bica Kandi cyangwa basambane uri kureba. Oya. Ahangaha. Oya, wituma basambana, wibabuze, mfasha ubabuze mubyeyi, ndwanaho, ndwanaho. Oya, reka mbafatane. Wakundanye yarakumbwiye, yambwiye kuzamfasha, ndwanaho mubyeyi we. Abana batanu ni benshi, ntabwo nashobora kuboneka, ndwanaho. Uyu mugabo wawe mukureho igitsina asigarira. Nasigaga ntikize kandi. Oya, mfasha kuko ubireka, aho kugira umugabo wanjye apfe hapfuye umukobwa. Abana banjye se nabatungana? Igitsina se ntugikuraho, mugura kigira gute? Oya, muga. Niba mukora igitsina urasigarana iki? Nta kintu naba nsigaranye, nambabarire rwose. Ibintu byaba ushaka kuza. Nanabafatanya arabampemukiye kubera yuko umugabo wanjye n'undi arabafatanya n'uriya mukobwa, ahubwo uyu mukobwa niwe ntashaka, umugabo wanjye agataha. Ndabona wicaye ku ntebe idasanzwe. Iyi ntebe ifite ni ayahe mategeko, cyangwa wenda ifite ayahe mateka kuri wowe? Iyi ntebe bicayeho ni intebe nahawe na sogokuru na nyogokuru, bampaye umurage wo kuvura. Barambwira ati: "Abantu babiri bayicayeho bafashe hejuru ni abazaba bagufashe mu gihe uzaba uri gukora uyu murimo." Nicyo isobanuye. Bakubwiye ko ari bande se? Ni ababyeyi bawe se? Ni ababyeyi b'abakurambere. Gutyo ubu ngubu wicaye ku babyeyi? Ubu ntabwo nicaye ku babyeyi, ahubwo baramfasha. Baragufasha. Bivuze ngo nicaye kuri ino ntebe nta cyanyeganyeza, kandi mbasha gukora byinshi, kuko iyo mvura iyi ntebe niyo nicaraho, ntabwo mvura nicaye ku yindi ntebe. Ubwo ni naho ukura imbaraga. Yego. Yes, birumvikana. Reka twigendere ku bindi. Ndabona hano hari ibintu byinshi cyane cyane cyane. Reka ndebe hariya hakurya, ndabona hari igiti. Ahangaha. Ndabona n'amaso y'akanyamaswa neza neza. Iyi ngiyi ni imana y'amafaranga, ntabwo ari ikintu. Ni imana y'amafaranga. Ko mbona se ifite imitwe myinshi? Niya mitwe irindwi: umwe, ibiri, itatu, ine. Iyi mitwe ni uko ubona ibyatsi birandaranzeho, niko ubutunzi buza ku bacuruzi, niko abakiriya bakurandarandaho, niko amafaranga akurandaho. Ibi byose ni amahirwe, nicyo bisobanura. Cyane cya giti gitera amashabanya numva bavuga. Umuntu yakivuga uko ashaka, kubera ko gitanga amahirwe, kigatanga umugisha, kigatanga inshuti, uko ubona ibyatsi birandaranda ahantu cyangwa igiti kirandaranda ahantu bikagenda. Ubundi niba uri umunyarwanda, kurandaranduza ubusobanuro bwabyo, niko n'amafaranga, imigisha, inshuti, byose niko bikurandarandaho. Iyo wanganye ugakoresha imana y'amafaranga, niko ubutunzi buza, ubukire buza, ibyiza byose niko bikurandarandaho. Ni kimwe ubusobanuro buvuze.